by'ukuri cyo nabonye abantu benshi bakunda ku a mama share ujye wiyambarira neza uraberwa uri mwiza ariko twumvikane ko kwiriya kanzu ukoresheje ukuri kw'Imana yo mwijuru ko kwiriya kanzu yari mbihehe ahubwo kereka niba abantu baragize ikibazo cyo kwenda bashobora gutera neza kandi muza abagabo babivuga bararwaye nakubwiye ngo nubona ugira umujinya ukabona ugira uburakari nta mwuka biri ubugifite mubwire Eric na muntu wavutse ari mubi ki uzagenda umubwira afate toroshi abwire nyina agira ati ahene amurike mu maguru nongere garuke nti tu urakari ndagira nawe uzagenda umumurike mu nukungana gutya sinzajya kumurika muri mama oya ntacyo byose nayivuga doze imbogo n'umwana kandi n'uwo mudamu undi aracyari mutoya bose igiye gukurikirana usanga nta mana bafite kubera ko ufite imana ntago watukana rero igihe cyo nabasabira nuko bagaruka kurufatira rwa Yesu Kristo ntabwo barusha imbaraga Dawidi nta muntu uri hano washwanyaguje ipusi cyangwa inkoko Dawidi yashwanyaguje intare ariko abonye amabuno y'umugore aragwa mugende gake ni ku cyumweru twese tuzahabwa imondo dutabarutse urumva abantu nabavuga butumwa kandi ni mu nsengero yes bibiliya ivuga neza harimo abahanuzi b'ibibuno ni ukuvuga ngo imana yari yabonye ko ari abantu z'abasambanyi barahari so iyi ni bibiliya irimo ibintu byose reka ngusuzuze kandi nkwifurize ibihe byiza uherereye hose aziya muri Australia Burayi ndetse n'ahandi hose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda reka tuguhe ikaze niba wumva utamerewe neza ihanganije neje ubundi nawe ubuzima buzaba bumeze neza uyu mwaka wa 2024 uzakubere uw'amata n'ubuki ibyo wasengeye byose bizagerweho mu izina rya Yesu Kristo uyu munsi kuri kamera za Yellow TV na Good Face TV kwakiriye umukozi w'Imana musanzwe mu muzi ariko reka dutangire yivuga mu mazina ye yombi kugira abashyashya cyangwa abantu bari buze kuza kutujoininga muze kuza kubana nawe tuziranywe twese ya ndabaramukije mwese bakurikirana Good Face ndetse mugakurikirana na Yellow TV amahoro y'Imana akomeze kuwaganzaho mbonere no kuwifuriza umwaka mushya muhire ntawe ushoboye kuwifuriza uyu mwaka uzababere w'umugisha kandi nakomeje kubwira abantu uyu mwaka umuntu uzagendana neza n'Imana akiranuka Imana izamugirira neza ngo ni ubuhanuzi butambutse n'ubuhanuzi butambutse nanjye buzangera buzakugera ariko ugomba kuri condition ugomba kugendana n'Imana neza ugomba kugendana n'Imana utagenda wububa ugenda wemye wemye iyo umuntu yemye nuko abaro akiranuka nawe nta kintu abayishinja iyo umuntu yemye nuko ntacyo bayishinja rero uzarebe ugeze muri karitsiye wambuyemo usanga umuntu agenda bebera ureba ku maduka ko hakinguye burya n'Imana ikureba ariko umuntu ugendana n'Imana neza umuntu udafite umuntu n'umwe bafitanye ikibazo agenda yemye ariko ntabwo byashoboka ko nta muntu mwe mufitanye ikibazo ushobora kukigira ariko ukakitwaramo neza gute gusaba imbabazi reka dusenge Imana hanyuma tubwire icyo dusubize ibibazo ndibuze kuza kubaza umukozi w'Imana ariko ari na byinshi ariko ni byiza gusa reka duce bugufi dusenge Imana data mu izina rya Yesu turagushimye turaguhimbaje kuri Imana nziza mwami mwiza abadukurikirana nuko babyutse bikemera natwe ko tugiye kuvuga nuko twabyutse bikemera turabigushimiye wa Isirayeli turakunezere muri iki gitondo mwami mwiza tugushimira ineza n'urukundo no kurinda gukomeye ndagushimiye mwami mwiza ko waturinze kuri ya myaka yose tukivuka twese ari igihe n'abadukurikiye ubu muri aka kanya tukaba duhumeka umwuka w'abazima nishimwe rikomeye wa Isirayeli ndabigushimiye rero mwami mwiza ngiye kusubiza ibibazo bagiye kumbaza ndakwingize kugira ngo mwami uzubane nanjye mwuka wera w'Imana unyobore simvuga ibijyanye n'amarangamutima yanjye ahubwo mvuge ibiri byugururutse imitima kandi mbwirijwe nawe urakoze kuri Imana yumva ni mu izina rya Yesu nseze nizeye amen amen warumbaje uti waruvuze uti abantu bose ntabwo bakuzi ntabwo nta muntu umenywa na bose amazina yanjye banyita Joy Murenzi nawe ndumvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nkunda abantu bose ndakunda n'abantu bakunda Imana ndetse n'abatayikunda ndabakunda kuko nayirabakunda yego hari ikintu abarokore bakunda kugira ngo babanze ngo bajye bakunda nabo uko baziranye ubabone gukunda n'abandi nawe uko kantu urakagira oya Imana twaremeye gukunda rero ugomba gukunda abantu bose yaba ari ababi yaba ari abeza yaba aremera abemera yaba batemera uyu wakunda umuntu waguhemukiye se cyane
hari ijambo ryavuga ngo ineza ihosha uburakari. Iyo umuntu yaguhemukiye ukarushaho kumukunda nubwo atagukunda, Imana yo mu ijuru ibireye mu mutima wawe ntarwanze. Ukoresha amakara. Oya, bira byo gukoresha amakara nabyo. Usigiye ko bikora. Yemeza Imana, ijambo ry'Imana ravuga ngo uyu muntu akugirie nabi. Ujye umubabarira. Umureke. Burya ngo umukoresha amakara, umwikoresha amakara yaka niko biritubwira ariko nagari byiza. Reka nyamba babarira bikorera amakara bashya. Twebwe twa nta kindi twaremewe Eric. Nta kindi twaremewe ibintu by'inzangano sibyo ibyo sibyo. Yes, uyu munsi turaza kuganira ku ngingo zimwe na zimwe ziri kugenda zicicikana hano kuri zino mbuga nkoranyambaga by'umwihariko mwiyobokamana cyangwa mu gisata cya gospel. Hari inkuru yatambutse mu minsi ishize ngo ya mama Charirene kubijyanye n'imyambarire ngo ni umukristo. Ese ubundi umukristo arangwa n'iki mbere yuko tujya ku myambarire? Ubundi umukristo n'imyambarire irimo kugaragaza kuri umukristo? Njyewe siko nemera. Ntabwo ariko nemera, kuko nemera kwambika umutima. Kuko nshobora kwambara amakanzu maremare, nshobora gutega igitambaro, ndi umusambanyi ruharwa, ndi umwicanyi ruharwa, ndi mubi bihagije. Ariko igishushanyo nereka abantu inyuma kikaba ari igishushanyo cy'ubumana. Rero jye nemera abantu bambika hose ababishoboye, ukambika imbere, ukambika n'inyuma. Ariko ntibishatse kuvuga ngo umuntu wese imyambarire yakwambara ngo nta joro azabona. Oya, abantu bamera bitandukanye. Erega bakangubwire Eric, buriya bino bintu by'imyambarire n'amahame y'idini ni nka uniform. Bivuga ngo niba ADEPR bafunga igitambaro bakambara amakanzu maremare, ni amahame y'idini yabo bitewe n'uko bashaka ko bigenda. Niba uririmo gomba ugende nk'amahame yabo kandi ubikore neza. Ariko wo kujijisha, wo kwambika inyuma ngo imbere uhihorere, sibyo. Kuko n'umwuka ubukeneye kwambara, ukeneye kurya, sibyo. Niyo mpamvu iyo tusenze cyane kamere yacu irapfa. Buriya abantu bavuka bafite za kamere zabo, y'ubushizi bw'isoni, uri umugome, uri umunyeshyari, uri mubi bihagije. Ariko inyuma uri mwiza, uri igitangaza, sibyo. Rero iyo usenga za kamere z'ubugome, za kamere z'ishyari, za kamere z'ubushizi bw'isoni, zose zigenda zisinzira muri wowe. Nicyo gusenga bimara. Rero ntabwo wakwambara ibigeze ku birenge ngo kamere ipfe. Ntabwo bishoboka. Ni ukuvuga ngo ibigeze ku birenge ntabwo byica kamere yawe. Niba uri umushizi w'isoni, nzavuga hano umenye ko ndi umushizi w'isoni, kuko kamere izaba itapfuye. Ariko ninza hano nasenze, uzabona ko ndi marayika. Ariko umunsi ntasenze, nibwo uzamenya ibiri muri jyewe. Bivuze iki rero? Nkanjye imyemerere yanjye nemera ko ibyo wakwambara byose, uri umuntu mwiza ukiranuka, udafite mbega kamere y'Imana yose iri muri wowe. Imyambarire nta jye kurijya, ariko ntanihuriye. Kuko erega nshobora no kutabyambara aho mundeba, ariko nkazabyambara aho mutandeba. Ariko noneho mama Charirene we bavuga n'umuyoboke w'itorero rya ADEPR kandi ribiziririza ADEPR, se hari ukuntu yateza ikibazo? Ntabwo yigeze iteza ikibazo, ushobora kutabivuga ariko bo muri bo bikaba bizwi. Rero nk'umuntu uzwi Charirene nyakuri, se muramuzi? Mama Charirene nyawe ni uwo tubona. Rero uwo mubona ntabwo ari uriya umukozi w'Imana. Uwo mwebwe mutekereza, uwo mwebwe muzi, ntabwo ari w'Imana. Izi uko mumubona siko Imana imubona. Ariko bavuga ngo kusa inyuma ni nakusa ku mutima. Oya, barakubeshya Eric. Nshobora kwambara ikanzu ndende nkasa neza, ariko imbere ndi dayimoni. Akari ku mutima gasesekara ku munwa. Ntabwo gasesekara ku myambarire, ariko ku munwa buriya baba bashatse kuvuga inyuma. Ibyo yavuga yese ndabyemera. Ibyo nakubwiye ngo iyo utasenze kamere zawe zirabyuka. Buriya yaragiye mwari warugenda atasenze. Oya, nakubwiye ngo imyambarire si nyihuza n'imisengere, imivugire nyihuza n'imisengere. Ese mu mivugire harimo ikibazo? Aya, nta kibazo. Niba mu mivugire nta kibazo, rero nta kibazo Imana imushinja. Ni ukuvuga ngo imyambarire nakubwiye ko nta hantu ihuriye. Icya mbere, ntabwo yari yambaye mini, nanjye narabibonye. Ariko wari yambaye ngo ikanzu igaragaza imiterere ye. Kuba, reka nkubwire ikintu kimwe, kuba yambaye ikanzu igaragaza imiterere ye ari muri ADEPR, ubwo
ni uzu ko zabifatanya n'itorero nge numva nacyo ariko nabwe ngo ngewe imivugire niyo nagira ikibazo kuko iby'imbere nibyo nitaho iby'inyuma reka nkubaze Eric ubu none ampfuye none aha turi kumwe wabigenza ute wakwiruka wajya guhuruza abakuze ngo baze bagufashe ko umuntu agize ate ashizemo nuko uvuga iki nuko uvuga ngo umuntu w'imbere niwe w'agaciro namwe mudukurikira mu byumva imbere ni uhagaciro cyane ko mutanahabona n'umva abantu bakagombye guceceka iyo uvuze ntago navuze guceceka nyuve neza nakubwiye ngo umuntu w'imbere nyine niyo mpamvu mbega Charlene mama Charlene w'imbere mama Charlene ibikorwa bye nibyo bizima nibyo nge nakwitaho imivugire ye niyo nakwitaho imyigishirize niyo nakwitaho ariko imyambarire ye nakuhaye urugendo ndavuga ngo umpfuye none wakwiruka naba nambaye ibirebire naba nambaye bigufi bivuze iki rero bivuze ko jyewe joyiwe imbere ni njyewe w'agaciro imbere yawe n'abantu n'Imana ni nawe joyi ukwiriye kuba ikitegerezo cy'abandi bacyanga cy'abanyumva ibyo mvuga ariko ibinambaye uyu mubiri uzasaza ushireho sibyo ni wawambika wawushyiramo mini wawushyiramo by'ubushyizemo byose aha ngaha imbere none se mama mu myambarire ntandagagaciro z'umukristo zibamo none se ko abazungu baza kutubwiriza ko baza kutubwiriza ntibazambaye amapantaro yego ntibababwiriza se mu gakizwa akaba n'amafaranga mukayakira none se bivuze ko uko umuntu yakambara ntikomeje nkubwira ngo imyambarire ahantu bihuriye nawe ariko nabonye asaba imbabazi kuri ku isimbi kuko yabonye ko abantu wenda babinenze ariko mu by'ukuri ngiye nkanjye ntacyo nanenze kuri iriya kanzu iriya kanzu ni kanzu ubona ko yari ndende nawe yarabivuze ko yari ndende kuba rero ifashe ku miterere ye niko ateyerega kandi ateye neza tujye duti twabyambara se nk'abakristo ariko eri ko kuvugisha ukuri akanzu ari mbi aya yari nzi ngiye rero nkanjye nanjye nayambara none mbisubize muri ubwo buryo umenye icyo ntekereza reka nkubwize ukuri ntabwo mpamya ko mumasha yari yambaye iriya kanzu akeneye uwagusha ariko yambaye iriya kanzu akeneye kuberwa kandi tubivugisha ukuri yaraberewe kandi ateye neza ntabwo rero azigira mubiya ni mwiza nuko nyine sibyo kuriya niko kuri ni mwiza she is beautiful so ni mwiza ateye neza rero mugenda ikanzu ishoboye kutwereka bimwe mu byo tutazi numva nta n'ikibazo gihari kubera ko oya yatumenyereje kwambara za rumbiya niko nabyita ibintu binini ariko mu by'ukuri yambaye kuriya ntacyo bishatse kwica ni mwiza ateye neza kandi ntabwo yabyambaye agamije kugusha umuntu ari wese kandi buriya umuntu aguye n'undi abadahagaze so ngewe rero nkanjye ntacyo navuga kuri mu mashayirene numva kibi mu by'ukuri icyo nabonye abantu benshi bakunda mama Shayirene ujye wiyambarira neza uraberwa uri mwiza nge nicyo kisubiza guhaye reka ngusomere cyanditswe muri Zaburi 15 umurongo wa mbere havuze ngo iki haravuze ngo Uwiteka ninde uzaguma mu ihema ryawe ninde uzatura ku musozi wawe wera nugendera mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we nge ndimo ndavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima wanjye kandi nkeneye kuba muri umusozi w'Uwiteka haleluya amen reka mbabwire bene data dukwiriye kureka imyumvire yo guhumanurana imyumvire umuntu ikanzu igenda abantu bose bicare reka wumve hepfo ko havuga haravuze ngo nugendera mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we utabeshyeshya abandi ururimi rwe ntagirire nabi mugenzi we ntashyushye inkuru y'umuturanyi we uwo ni uzaba ku musozi w'Imana rero bene data ntimukice ibyanditswe byera uri umukozi w'Imana uri umupasiteri cyangwa se n'umuvugabutumwa nkato ariko ikanzu yagucumura wagiye gushyushya inkuru y'umugenzi wawe ese niba ko kubona yakoze bidatunganye uraza kubitubwira kuri kamera ngo byungure iki nta gakiza buri buhaba gakeneye nta funguro riri bushyira imbere y'ushonje ntacyo biri buhindurira umuntu
ngo ikanze ikanzu nge ndumva ntacyo twagwigisha amaho ngaho Eric mora nkubwira bibiliya ni ngari harimo kuva mu itangiro kugera mu byayishuwe ushobora kwigisha abantu rero ngiyewe nkuko nakubwiye ntukambaze ibyo bintu igisubizo kirimanga ngo uwiteka ninde uzaguma mu ihema ryawe ninde uzatura ku musozi wawe wera nugendera mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka akavuga iby'ukuri nkuko biri mu mutima we utabeshyeshya abandi urimirwe ntagirire nawe mugenzi we haleluya ntashyushye inkuru y'umuturanyi we ntashyushye inkuru y'umukozi w'Imana mugenzi we ntashyushye inkuru icyo nicyo gisubizo mpaye abankurikira wowe washyushyaga inkuru bireke abanyamakuru ndabinginze ndabinginze ntimugashyushye inkuru oya abazabwe nibo bazishyushye ariko twumvikane ko kwiriya kanzu ukoresheje ukuri kw'Imana yo mu ijuru ko kwiriya kanzu yari mbihehe ahubwo kereka niba abantu baragize ikibazo cyo kwenda barusha gutera neza kandi muzabagabo babivuga bararwaye bararwaye bagende bakizwe basengerwe kuko numva ntakubeshye kiriya kanzu ntabwo yari mini ubusaba yirirwa bahena bambaye mini hano hanze bari no kuri social media kandi arabakozi b'Imana ntasku uwiye uri kanzu yendeka akagira ibyago y'ukwimufashaho gato kamera nayo igakurura reka tujye twumvikana mamashaje uri mwiza ikorera Imana abakumanura bareke Yesu Kristo arakuzi kandi aragukunda kandi ngiye kuguhana hano kuri nange mbikorere hano ndakwinginze bareke ntukabasubize bihorere igiye arabo wagaruye mu nzira nzima arababwirije ndubutumwa ukwanga za kwanga gukunda za gukunda nta mpamvu yo gusubizanya nabo sibyo ariko nge nkanje uko mbibona simuzi uriya mumama namubonye urimo sibyo rwose mbona nta kintu yakosheje usibye ko yenda araka ariyo bamuvuze nabi bigatuma nawe abasubiza ntakabasubiza ntakabasubiza ajya bihorera kandi niba ukorera Imana Imana irakuzi kandi niba utanayikorera nabyo irakuzi his erega abami dukorera bazaduhemba niba ukorera Imana izaguhemba niba ukorera Satani izaguhemba twebwe si byacu kumenya no kujyaginga abantu Imana yo mu ijuru ndereko na Bibiliya yamaze kubituza Bibiliya yabitubujije tugashyushye eh ntitugashyushye inkuru rero nge nkanje ni nge nkanje ariko munyumve nta wowe ukubyumva bitwara uko nguko ariko nanone tureka gushyushya inkuru ntabwo ari byiza hanyuma ikindi imbere y'ibyo subireho gato uriya ni umubyeyi afite abana sibyo afite abana abana iyo barimo kumva yego of course nawe kubwira ubushuza ramwe ngo bayizanye mu binyamakuru ariko sinabyiza umuryango dukwiriye kuwushyigashyira nubwo nge nakora amakosa ukihangana wowe nyakoreye ugatekereza ku muryango wanjye ugatekereza aho navutse aho nashatse ugatekereza nabo nabyaye yes bityo bigatuma dusigasira umuryango kuko hari umwana ushobora kumva ibyo bavuganye akagira depression rero rwose babyeyi inshuti bavandimwe bakozi b'Imana bagenzi bacu twambikane dukundane dushyigikirane iyo depression ishobora kuvuga si nk'iyo si nk'imyitwarire Valentina Dorimbo amaze iminsi agaragaza ngo batutse mama we ntabwo mbizi aho ngaho nuba ntacyo nagusubiza amaze iminsi atuka abantu avuga nabi avuga yuko ngo batutse mama we okay reka mbivuge gutya si byiza gutukana si byiza kuvuga amagambo asesereza si byiza babatutse nawe ugabasubiza icyiza narakubwiye ubushize Yesu Kristo ni urugero rwiza ku kuwemera yaravuze ngo niba gukubita urushyi ujye uhindura n'undi musaya Valentine yavuze ko ngo atari Yesu nibyo nimo kubwira ubwo ntabwo yemera ntabwo ari mu nzira y'agakiza ntabwo ari mu nzira ajyavuga ko avugana n'Imana ariko Imana ni nyinshi ari ntabwo usurumva avugana n'Imana Imana ni nyinshi hari abafite Imana zaryango mbe hari abafite ikamubwira ko ngo ari bubona amafaranga hari abafite hari abafite imyuka mibi ivuga so rero niba afite Imana ubwo ni Imana niba avugana n'ibindi ubwo ntabwo ibyo nabitindaho icyo nakubwira nuko icyo namubwira nuko akwiriye kugenda gake
baba bagututse iyo umuntu agututse batagukozeho abatagukubise ngo urababaye umuntu agututse kamwehora byatwariye erega mu ijuru hari imana ihoza kuburyo atarakara se Valentine we yisobanura uvuga yuko ngo ujya avuga ari uburakari nyine nakubwiye ngo nubona ugira umujinya ukabona ugira uburakari nta mwuka wera ubugifite so iyo mana aravuga namba nuba ntazi yariyo rero nge icyo namugira nk'umubyeyi najya bihorera bamututse ntagatukane nta muntu nta mwana w'Imana utukana nta mwana w'Imana uvuga amagambo mabi umwana w'Imana ibintu byose amubwiye bibi ahubwo bituma umutima wururuka iyo ufite Imana muri wowe ufite urukundo muri wowe umuntu yakugira nabi umubonamo umubona ibindi bintu ubona ko atari we reka nkubwire Eric nta muntu wavutse ari mubi nta n'umuntu utukana ko ari mubi nisi yagiye duhindura cyangwa n'abandi yes ahubwo ni ibitero by'umwanzi rero icyo nakubwira nanjye nibwira mbwira na bagenzi banjye nuko twagerageza tugaharanira kuzaba kuri uyu musozi wera w'Imana tugaharanira kudashyushya inkuru za bagenzi bacu tugaharanira kwamamaza urukundo rw'Imana tugaharanira gukora ibyiza wabona ikibi kuri mugenzi wawe reka nkubwire ijambo ry'Imana ryo ryavuga na turi basome nubona igitotsi mu ijoro rya mugenzi wawe mugibanza ubwo no gukura umugogo uri muryawe bishatse kuvuga iki biravuga yo birashatse kuvuga yuko wowe urimo kunjyaginga urimo kumvuga nawe wakureba yagukuraho yakubonamo ikintu so kuri iyi si usibye no kuri imihanda mujya muvuga nta muntu umwe rubaho nta muntu byuzuza byose ubaho nawe urimo kuvuga mashayene nawe hari ibitu byutuzuza nawe urimo kuvuga dore imbogo hari ibyutuzuza nawe urimo kuvuga uwo mudamu wundi ntibuka izina rye hari ibyutuzuza reka mbabwire rero byose dufatanyiriza hamwe gukora ibyo Imana ishaka ari byo guharanira gutura kuri uyu musozi wera w'Imana uyu musozi nta makimbirane abaho uyu musozi nta bugome buriho uyu musozi nta shyari ririho uyu musozi nta maso ari abambaye bifashe ku mubiri biriho uyu musozi uriho urukundo gusa kandi umuntu uri kuri uyu musozi niyo umukoreye nabi ntabwo abona kuri mubi ajya kugusengera kugira ngo ibikurimo byakugize mubi bikuvemo nta muntu rero Imana yaremye ari mubi abantu bose ni beza ari dore imbogo ni mwiza Imana iramukunda kuko yaremye mu ishusho y'Imana ari abo bose bambajije Imana irabakunda baremwe mu ishusho y'Imana Imana yacu ni urukundo mureke dukundane tuve mu bintu bidahesha Imana icyubahiro kugira ngo tuzature kuri umusozi wera two gushyushya inkuru ntabwo ari byiza Eric yego nibyo Imana idushakaho uyu mwaka dutangiye mureke tugendere mu nzira nziza inzira yo gukora ibyo gukiranuka inzira y'urukundo inzira yo kudahangana dushaka ko batureba ngo tubone amafaranga inzira yo kuvuga ibyururutse imitima ku bantu bakeneye amahoro hari abantu muri aka kanya barira hari abantu abana babo banyuye mu rumogi hari abantu abagabo bataye abagore bataye hari abantu barwaye babuze babavuza hari abantu bamerewe nabi hari abantu babuze kwishyura inzu hari abantu babuze amafaranga gushyira abana mu mashuri ibyo byose rero hari ijambo rivuga ngo haracyariho ibyiringiro ushobora kubwira umuntu akurura ku mutima akumva ko ibyiringiro bihari nubwo anyura muri bwo buzima ariko hariho kubaho nyuma y'ibibazo hari ubuzima haleluya nyuma y'uburwayi hari ukubaho nyuma yo gupfusha hari uguseka ibyo ni by'Imana dushakaho bene data ariko igihe cyo guhangana abambaye abatambaye naba nawe afite ibyo yambaye hari anambaye ubusa ariko hari ufite ikanzu yamucikiye ukareba ubwambure bwe kandi atari ubushake bwe ariko ko adafite icyo yambara ahubwo twashaka nk'uko tukamwambika ariko wireba uwambaye ngo aho gushake kumwambura nibyo yambaye ntago ari byo Imana yacu nitubabarire kandi dusubize ku rufatiro rwa Yesu Kristo kugira ngo tuzature kuri uyu musozi wera w'Imana umusozi w'abakiranutsi yego hanyuma wakiriye gute uko dore imbogo nyine yitwaye nyuma yo kumva amagambo bamuvuzeho bavuga ngo yatutse ngo
wa Joyeuse wa Juno ngo nicyo kintu cyatumye dore imbogo ngo bamutuka wakiriye gute kumva ukuntu cyangwa kubona uko imbogo yitwaye ntabwo nzi ibyo bintu uko nakubwiye nkunda kujya mu bintu by'Imana kandi nakubwiye ko ntago nshaka kuva kuri uyu musozi yego ariko wabanza kumbwira ninde wabanje gutuka undi ese ninde dore imbogo ngo yatutse Joyeuse wa Juno ngo afite ibizuru bibi ngo nta nubwo ngo Juno yanamukunda arangije ese mufite cyemeza cyabyo dore imbogo hakana ko atigeze abivuga nyine byavuye ku social media biba bifite na proof wowe warabibonye kuri umunyamakuru dore imbogo nta nigeze mbona tuka Joyeuse ariko uwo mama we yarahindukiye ngo atuka dore imbogo imbogo niho yahere rero azana umutima mubi agaragaza nyina amaranga mutima atari meza oya ntacyo byose nabivuga dore imbogo n'umwana kandi n'uwo mudamu undi aracyari mutoya bose igiye gukurikirana usanga nta mana bafite kubera ko ufite imana ntago watukana rero igihe cyo nabasabira nuko bagaruka ku rufatiro rwa Yesu Kristo bakava mu bintu byo guhangana nta mana ihangana sibyo nakuna munara kubwiye nzahora mbisubiramo imana yacu n'urukundo iyo umuntu agututse ufite imana uhita ubona aho ari uhita ubona urwego arimo sibyo rero gikintu navuga ni kimwe umwana yateshutse ntabwo nawe umucira witeka dore imbogo yararakaye ukurikije ibyo yamuvuze ubwo nawe hari urwego arimo imana rero imugarure ku rufatiro rwa Yesu Kristo kandi imana iragukunda dore imbogo reka guhangana nava mu bidatunganye gwino kwa Yesu gwino kwa Yesu hariyo kuruhuka hariyo amahoro hariyo kugubwa neza wibabara kuko niwe umuntu agutse naga gukuye ntabwo yishe icyo uzaba cyo imbere kandi yenda n'uwo mama ko niba koko yarabikoze ibyo imana yo mwijuje musange imugenderere rero nuko mpora nkubwira nakubwira bazatura kuri uyu musozi nawe adashyushya inkuru ntago rero ibintu byo gushyushya inkuru tubireke nk'amwe abanyamakuru kwanza ubu nkanje bakaba yumbaza ibindi ni bakaba yumbaza bya dore imbogo ariko kuko ari byo wahisemo ariko dore imbogo nawe ni umwana kandi ni urugi nyine kuko ari byo wahisemo yenda hari gukira muri cyo nashobora kubyumva kumva yuko kuko ajya ireba ibintu biganira yes dore imbogo imana iragukunda kandi nago imana ikunda abantu bavuga batukana uwagututse mwihorere murekera imana izamuguhanira kandi nawe yenda niba nawe yarumvise umutuka nawe akagutuka mwese nimugaruke ku rufatiro rwa Yesu Kristo hari amahoro iyo umuntu ajya gutuka nuko nta mahoro yagize kandi umuntu yabuze amahoro nuko badafite imana rero nimuze kwa Yesu Yesu atanga amahoro Yesu atanga ubuzima Yesu atanga nayo mafaranga turimo gushakira kuri views rero ndabinginze muri abana b'Imana mwaremwe mu ishusho y'Imana kwanza nta n'umuntu mububaho ushobora kuba uri mubi imbere y'abakureba ariko Imana irakubonete ushobora kuba ngiye mbona umuntu ku ishusho nkireba nkabona ndi mubi ariko Imana ibone ko ndi mwiza ndutana Miss Rwanda ibona dore imbogo ari mwiza urutana Miss Rwanda ibona ko Joyeuse ari mwiza urutana Miss Rwanda rero nta muntu mubi ubaho ntago Imana yarema ishusho yayo ngo nibarangize avuge ngo kureme mu ishusho yayo nirangize uvuge ngo abantu bavuge ngo uri mubi kuko twese twari mu ishusho y'Imana ubwo niba umuntu akubwiye ngo uri mu watutse Imana wibabara rero ntukababare kwa Yesu hari amahoro ari umunezero hari ibyishimo nta mpamvu yo kubabara yego rero icyo nababwira abakobwa b'Imana muri beza Imana irabakunda muve muri ibyo byose mubireke ibyo byose ni iby'isi aya mafaranga dukora tuzasiga kuri isi ariko nyuma y'ubuzima nyuma yo kuba ya FM nyuma yo kugira igikundiro wibaza ko tuzajya nyuma yo gutunga ibintu bigatuga ngo ni umwanda wa satani ngo ariko abantu ngo basigaye bawukeneye uwo mwanda oya nta mwanda wa satani kuko yaba ari umwanda wa satani ntabwo imana kuko turayakeneye mu mibereho turayakeneye ariko ahubwo uko tuyashaka nibwo bubi cyangwa ni nabwo bwiza bitewe hari abakubwira ngo ica umwana w'imfura baguha amafaranga hari abakubwira ngo urare mu marimbi baguha amafaranga hari abakubwira ibyo byose nibyo bibi sibyo ariko bibiri ivuga iki dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose tuzabyongererwa so na amafaranga ushaka ubwami bw'Imana ibindi byose by'akazi tuzabibona none se Eric Imana yakuremeye kugira ngo ubabare
ko twayabuze se nago mwayabuze ahubwo ni imyitwarire ituma imana iba yabitsa hano ariko izayago yitwara neza izayago none se icyo cyanditswe kirabeshye wabona ngiye kuyabona mubakire bazaba muri iki gihugu nawe urimo eh naye ndabyakiriye urimo ariko nakubwiye kuri condition yo kugenda uko imana ishaka kandi niko atari sawa ubusa uko imana ishaka nago byashoboka ko tubigenda ahubwo tuzagerageza mugani wa wa muri rimbyo bavuze ngo ngerageza gukora ibyiza yego ariko hari ibintu bimwe by'ingenzi wakwirinda byirindika kandi uziko bibabaza imana hari ibindi byakugwirira nk'umuntu ngo turi abantu koko ukajya no kwihana imana yacu n'urukundo kandi yanababarira sibyo ni nyembabazi ibyo twakora byose tuzababarira ibyo twakora byose simakanye ariko ibintu uzakora wabigambiriye kandi waramaze kumenya waramaze no gusogongera ku mukabera w'imana warangiza ukagenda ukabikora nkana hari iby'imana itakubabarira kuko bibirira bivuga warasogongeye ku mukabera ugakora ikintu ukizi icyo cyo ntabwo kizababarira abantu bakora ibintu hari ibyo herega byinshi dukora wishyira muri rusange uvuga ngo hari ibyanjye we Eric nkora ubu turavuga ntabwo ariko mbikora njyenyine ntabwo mbikora njyenyine hari n'abandi babikora abandi tubashyire ku ruhande twe turavuga nkatwe hari ibintu byo twakwirinda hari n'ibyakugwirira sibyo ariko icyo nakubwira ikintu ukora wagambiriye ukizi kandi uzikore na kibi uri n'umubyeyi umwana agakora ikintu agisubiramo urabizi umubyaranze akagukubita akongera haraba arakarakana guca sibyo buriya rero ni kimwe n'imana nayo igira ikarakara reka rero twakurakaza imana yacu tujye tugerageza gukora iby'imana abo hari inyigisho nyinshi ziri hano hanze reka wumve kano gatoya wumve ntabwo barusha imbaraga Dawidi nta muntu uri hano washwanyaguje ipusi cyangwa inkoko Dawidi yashwanyaguje intare ariko abonye amabuno y'umugore aragwa mugende gake ni ku cyumweru twese tuzahabwa imondo dutabarutse urumva abantu ni abavuga butumwa kandi ni mu nsengero yes mu bibiliya ivuga neza harimo abahanuzi b'ibibuno ni ukuvuga ngo imana nayo yari yabonye ko ari abahanuzi b'abasambanyi barahari so iyi ni bibiliya irimo ibintu byose ni uko wenda tutaha somyi ariko hari abahanuzi bita bibiliya yita b'ibibuno ni ukuvuga ngo niba bibiliya ivuga ko ari abahanuzi b'ibibuno barahari ni nkawe ariko yenda kandi izi ni inyigisho yavugiye mu rusengero ntabwo ari kwa kundi bavuga ngo ni kuri social media yaricaye reka nkubwire Eric iyo udecidinze gukizwa nuko hari ibyo ugomba gukira hari ibyo uvuyemo hari inzira uvuyemo yari mbi hari n'indi ugiyemo yari nziza ntabwo wajya imbere ngo ubwire abantu ngo Dawidi icyo cyari igihe cya Dawidi nyine Dawidi yarananiwe kandi yari umuntu uri iyo ni n'isezerano rya kera by the way sibyo Yesu Kristo yaje gukora iki se yaje guhindura yaje gukomeza amategeko ariko icyo nakubwira ni kimwe kera ibyaha ntago byari n'ikibazo waragenda ugakora icyaha ukagenda ukica inka ugahita ubabarirwa ariko kanya none nibwo byoroshye none nta nubwo wica inka nta nubwo ujya guhiga aha ni ukuva mu byaha aha ngaha ni uguhinduka ni uguhinduka gusa ntabwo imana idusaba ibintu byinshi ni uguhinduka gusa ugasaba imana imbabazi ukagendera mu nzira yo gukiranuka biroroshye si byo rero niba utangiye kwigisha abantu bya Dawidi se yari afite abagore bangahe nawe ubwo nagenda agerageza njye ntabwo ibyo nabyitaho ubwo afite icyabimuteye afite n'uyu afite imyumvire ye ubwo abo yigisha nibamukurikiza inzira bazafata bazayifate ntabwo namutindaho ngo iyo ntabwo twamutindaho turi kugana ku musozi w'ikiganiro cyacu turagira ngo ugire icyo wagira inama nk'urubyiruko muri ino minsi urubyiruko urabona ntabwo ruri mu murongo neza kandi mu by'ukuri icyo bibiri ivuga ni uko ibyahanuwe birimo birasohora kandi birimo birasohorera ku bantu n'ubundi icyo nabwira urubyiruko ni kimwe ni ukuza kwa Yesu n'abantu muri rusange icyo nabwira urubyiruko ni ukuza kwa Yesu kuko kwa Yesu hariyo byose hariyo amahoro wabuze hariyo urukundo wabuze hariyo ibyo wabuze byose biri kwa Yesu ushobora kubwira abantu gutyo bakavuga ati umudamu ashobora kuba arimo reka mbabwire impamvu babwira ngo hariyo amahoro kwa Yesu ushobora kurara ubusa ukanezerwa
ushobora kuba warabuze umuntu ugukunda ababyeyi batagukunda yewe no mwashakanye batagukunda yewe na nabana ababyeyi batagukunda ariko Yesu akagukunda haleluya amen kuko Yesu Kristo nicyo cyamuzanye yaradupfiriye kugira ngo we nange duhabwe ubugingo buhoraho duhabwe amahoro duhabwe ubuzima yatanze ubwo kugira ngo we nange tubeho rero niba yaratanze ubugingo kugira ngo we nange tubeho urubyiruko rujuje rukaba muri Yesu rwabaho neza ntiwakwiba ubwo nuvuga ngo nibutibye niwice ubwo namageragere nizakubona yego nuvuga ko kwa Yesu ariyo kuko ari imyitwarire ariyo no kuba free ntuje muri gereza kugerezira buriya gereza nicyo gihano cya mbere ngo kirenze ibindi erega uyoborwa n'Imana niwe mwana w'Imana iyi Imana ikuyobora ntabwo uteshuka inzira iyo udateshuka inzira ntabwo utandukira ngo ukore ibyangwa n'amaso y'Imana bitume wajya no kukugorora sibyo rero bana b'Imana nimuze kwa Yesu ugendere muri Yesu kandi ureke ibyo twebwe tubabwira mwisomere iki gitabo kizakuyobora inzira yo gukiranuka kizakugeza kwa data mahoro wikumva ibyo Dieu yavuga ibyo mvuga bizima bitware ariko ibyo umva bitakuba kubijugunya ntabwo ibyo tubaha kuri imihanda byose biba ari ibyabubaka kuko jyewe reka nkwe nk'urugero harabaza kutwigisha uko bubaka urugo ibyubakiye njyewe ntabwo ari byo bizubakira Eric si byo bizubakira kuko dukunda bitandukanye ibyo ukunda si byo umugabo wanjye akunda si byo umwana wanjye akunda ni ukuvuga rero ngo ibyo tubazanira byadufashije mu buzima bwacu mujye mutuvanamo ibizima bitware bitari ibizima mu mubiri kuko twese ntabwo twubatse ingo zisa sibyo n'abana turera ntabwo tubaha ibimeze kimwe nabaho bazahurira niyo mpamvu reka nkubwire Eric buriya ruvuze ngo urubyiruko urubyiruko haraho ruvuye ruva mu muryango sibyo so kandi iri urubyiruko ruva mu miryango itandukanye rwakuriye mu mafamiliya atandukanye rukazahura rutandukanije imyitwarire sibyo icyo gihe batari mu mana ngo ba imana ibayobora uko bitwara muri decision bafata mu mago yabo nibyo bituma ubona abantu baseparatinze nta n'impamvu kandi mu gihe gito kubera iki wowe wakuriye aha nkurira turaje turabanye muri uko kubana tugomba kwiha time yo kwigana igihe cyo kwigana none icyo gihe gihita kibananira icyo gihe kirabananira kuko bo baje bafite urwo rukundo rushyushye bazi ko bihita bikomeza gutya ngende umugabo umugore agomba kunyiha umugore nawe umugabo akomba kunkunda kandi njye ndi umugabo sinigeze ngira data ngo nkuze nta rukundo nigeze ndaguha icyo ntafite se so, bivuze iki rero wowe wa mudamu we nawe wa muhungu nimuze mujye hamwe mubanze mwige imyitwarire y'uyu mugore ushatse imyitwarire y'umugabo ushatse noneho nimumara kwiga mwihanganirane ibibazo murimo guhura nabyo muri uko kwigana nimurangiza muzagera ahantu mwemeranye uvuga utari ku uyu mugabo hari ibyo ntamukuramo nawe hari ibyo atankuramo ariko hari ibyo nakwemera tukazamukana iyo periode yabingana nka gute ushobora no kwiha umwaka umwe ubumenye umuntu ko abadamu ni twebwe duhisha karakteri zacu ariko uri wikijijwe uri mu mana ugomba kuba open mugashyira byose hariya so mwese rero uko mugenda mubana mugenda mwigana bikazagera igihe mwese imico yanyu cyangwa imyifatire yanyu mugenda mwemeranyaho iyo mutemeranyaho mukagenda mukura nk'uko igiti igenda ugikura amashami kugira ngo gikure neza rero ibyo bintu igihe cyose muzabigeraho urugo muzubaka imbere ruzaba rwiza abazabakomokaho bazagira foundation nziza kuko bazakomotse mu muryango mwiza icyo umunsi abantu bakimenye abajene mukakimenya muzashobora kugira umuryango uri ufite ubumwe wunze ubumwe niko nabyita umuryango wunze ubumwe yego yes ubatse neza ubakitse ya yes icyo cyari gihagije reka tugushimire cyane rero kuba wemeye kuganira natwe niba hari icyo ufite warenzaho wakitubwira tukacyumva ndetse n'abadukurikiye bakacyumva muri rusange icyo navuga gusa nuko nabifuriza kugira umwaka mwiza nabifuriza
kugenda uko Imana ishaka ko mugenda nabifuriza kuzatura kuri umusozi wera w'Imana nabifuriza kureka gushyushya inkuru za bagenzi banyu no kudahangana ahubwo tukaharanira kugira ngo twese aho turi aho Imana yagushyize tugerageze gusubira ku rufatiro rwa Yesu Kristo tuzana na bene data kuri uru rufatiro kugira ngo nabo banezererwe muri Yesu. Shalom shalom ndabakunda. Reka dusenge. Yego. Niba nta kindi mbaza. Nta kindi. Imana iguhe umugisha. Uwiteka Mana nziza, Uwiteka Mana y'icyubahiro, tukuzamuriye amashimwe mwami w'abantu. Ibyo washyize mu mutima wanjye niko mbivuze. Ndasenze kugira ngo mwami mwiza kiganiro tugize mwami w'abantu kizagira abo cyubaka, kizagira abo gihindura ubuzima, kizagira abo kizamura. Data mwiza, senge abarwayi badukurikira ari mu bitaro kugira ngo bakozeho ikiganza cyawe cy'imbabazi. Mwami w'abami, amaraso yawe nabatwikire. Ndasenze kugira ngo imbaraga zikiza zibamanukire. Hari abankurikira babuze abo bishyura amazu umwami. Ndasenze kugira bashoboze. Data mwiza, hari abankurikira muri aka kanya badafite akazi, ari abashomeri bafite ubwenge ariko barabuze akazi. Data ndakwinginze ngo ubahe akazi, ubagirire neza, ubacire inzira uko uri Imana ishobora byose mwami. Guhera Abayisirayeli, hari abankurikira muri aka kanya, abana babo baheze mu rugo babuze uko bana babishyurira amashuri. Ndakwinginze kugira ngo bashoboze mwami, ndakwinginze kugira ngo bacire inzira. Data mwiza, kuko nizeye neza nashidikanya kuri Imana ishobora byose. Data mwiza, ciye bugufi ngo uzamure ishimwe n'icyubahiro, kuko niwe wenyine ubikwiye. Ni mu izina rya Yesu Kristo, umwami w'abami senze nizeye. Amen. Shalom shalom. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibagure muri byose. Ndabakunda.